Ngayo nguko rero iyo ikaba ari video y'ibyabereye hariya ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali, aho abenshi bakunze kwita i Kanombe. Iyi ngiyi ni video ikomeje kugenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga rwose, abaturage bagiye basakaza. Ni video yafashwe ahagana isaa 3 za mu gitondo, hagati ya saa 3 saa 4 saa 5 nibwo iriya video yari irimo iragenda ifatwa. Iyi ni video igaragaza umwitozo uhambaye ubereye hariya ku kibuga cy'indege i Kanombe, ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ndetse na polisi y'u Rwanda bagaragaza uko batabara ikibuga cy'indege cyangwa se uko batabara ku kibuga cy'indege haramutse hagize ushaka kuba yakinjirira igihugu anyuze ku kibuga cy'indege, cyangwa se akagira ikosa cyangwa se faute nimwe umuntu yaba yakorera hariya ku kibuga cy'indege. Ngira ngo rero murabizi ko iyo ufashe ikibuga cy'indege ubu usa naho ufashe ibihaha by'igihugu runaka. Rero bakaba bari barimo kwitoza ndetse biyungura ubumenyi no kugira ngo barebe uburyo ki baba batabara igihugu baramutse batewe na za nyangarwanda cyangwa se bya bigarasha bamwe twirirwa twita ibigarasha. Bari bakomeje kwitoza rero kugira ngo bajye bagumya biteguye igihe umwanzi cyangwa se nyangarwanda yaramuka ije mu gihugu cy'u Rwanda igashaka kuhakorera ibara. Ni imyitozo rero yaje kuba yaba ahagana saa 3 zishyira saa 4 saa 5 yabereye hariya ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe, ahazwi nk'aha ku kigo cy'indege cya Kanombe. Ibi ni ibintu abaturage bigaragara yuko bari bishimiye. Niba warebye video neza urabona ko abaturage bari bashungereye bishimye bari kureba ibiri kuhabera, kubera yuko byasaga nkaho bari kubona ibintu batigeze babona mu buzima bwabo. Nawe ngira ngo urabizi iyo bigeze ku gisirikare cy'u Rwanda cyangwa se ku kazi k'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda, umuturage umwene gihugu umunyarwanda cyangwa se
n'umunyamahanga wese iyo abonye ibyo byose biri kuba cyangwa se abonye akazi abana b'igihugu baba barimo atira agatebe nyabuna akagukurura akicara agatira n'agakaramu ndetse n'agakayi akicara akandika ubundi akiga akazabona icyo azabariramo inkuru abatabizi.